ibihe byiza cyane kuri mwese mukomeje kudukurikira ndabasuje cyane kandi ndabifuriza ikaze mu biganiro byacu mu biganiro bitandukanye byo kuri Host TV Show abadukurikira muri mu Rwanda abadukurikira muri hanze y'u Rwanda mwese mukomeza kutwereka ko mudukurikiye turabashimira cyane umunsi ku munsi kandi namwe mudukurikira ariko mutarakanda subscribe nyaboneka nimwibuke mukandi subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibasha kubageraho umunsi ku munsi uko tugenda nyine tubibagezaho muri iyi minsi rero turimo turagenda tuganira ku matips atandukanye cyangwa se kutuntu dutandukanye dushobora kudufasha kugira ngo urukundo rwacu rubashe gukura urukundo rwacu rubashe kugira aho ruva rubashe kugira naho rugera ariko kandi tugenda tunungurana n'ubumenyi butandukanye muri byo kugira ngo nyine tubashe gukomera mu rukundo tuba twariyemeje kujyamo uyu munsi rero ikintu tujye kuganiraho ngiye kubwira tujye kuganira ku bintu bishobora kukwereka niba uri umusore uyu munsi ufite abantu benshi abakobwa mukundana cyangwa se hari umukundana ariko ukumva hari ukuntu ufite ubwoba bwo kumenya nimba mu by'ukuri ariwe wakagombye gufataho umwanzuro wo kuvuga ngo niwe tuzabana ubuzima bwanjye bwose hari ibintu ngiye kukubwira bimwe mu bimenyetso ngiye kukubwira bishobora kukwereka yuko mu by'ukuri uwo mukobwa muri kumwe ari umuntu ukwiriye kuzaba umugore wawe urwawo ni ibimenyetso byakwereka yuko uwo mukobwa mukundana ari umuntu koko ukwiriye kuzabana nawe ha hari ukuntu rero nyine uba wibaza uvuga ngo ubuse uyu nguyu yujuje ibi uyu nguyu afite ibi n'ibi ariko se nahita monde wenda ufite benshi muri babandi benshi rero ufite ugiye kureba ufite ibindi bingiye kukubwira musanga byujuje araba ari umukobwa mwiza rwose ukwiriye kuzaba umugore ndetse kandi uzaba umugore mwiza w'ejo hazaza icya mbere kiza bikwerekana uko hari ukuntu mubona nk'umuntu udasanzwe hari ukuntu mwumva nk'umuntu udasanzwe hari ukuntu iyo umutekereje cyangwa se iyo umuri kumwe cyangwa iyo hari n'umuntu umuvuze wowe wumva hari ukuntu adasanzwe kandi ku bandi abandi babona wenda ari umuntu usanzwe reka ngo mu rugero hari ukuntu ukundana n'umukobwa ukazajya ubona wowe hari ikintu hari ukuntu wowe wumva umufitiye urukundo rurimo indani utazi n'impamvu umukunda ku buryo n'abandi bantu b'inshuti zawe baba ari abavandimwe baba ari inshuti zawe za hafi wamwashije kumwereka bakubwira bati uriya muntu ndabona wapi kubera iki uriya mukobwa uri kumukunda kubera iki ariwe urimo gushyiramo imbaraga nyinshi kugira ngo ukomezanye nawe wowe ariko ukajya wumva hari ikintu kirimo kuguhata muri wowe kikubwira yuko hari ukuntu ubona nk'umuntu udasanzwe hari ukuntu ubona nyine koko nimba ari urukundo akwereka nimba ari imico ye myiza nimba ari ubugwaneza bwe hari ikintu cye kigukurura ariko kandi ntabwo ari ikintu kigaragara kiri fizike ntabwo ari amaso meza cyangwa po nziza cyangwa n'ibindi oya hari ikintu kigukurura muri bo ubona kidasanzwe icyo kandi kimeze nk'aho ari ikintu kizaramba niba hari umukobwa uzi neza yuko hari ukuntu uko bimeze muri wowe ujya umenya yuko umuntu rwose aba azava umugore mwiza hari impamvu nyine irimo iratuma umubona nk'umuntu udasanzwe mu gihe abandi bo bamubona nk'umuntu usanzwe icya kabiri ni umuntu nimba uri kumwe cyangwa se ukundana n'umukobwa wumva ufitiye icyizere nta kintu na kimwe kibaho kuri iyi si cyiza nk'umuntu uguhereza amahoro nk'umuntu iyo ufitiye umuntu icyizere rero iyo ufitiye umuntu wumva nyine umwizeye wizeye ko adashobora gukora ibintu bibi wumva wizeye ko adashobora kukubeshya wumva wizeye ko adashobora kuguca inyuma uragenda ukicara nyine ukaryama ugasinzira urishima wumva ufite amahoro nimba rero uri kumwe n'umukobwa udahora uhangayikiye udahora umutima wenda kukuvamo umutima umusimbuka akuye umukobwa ugatamumagaye ubu ntari kuvugana kanaka ubwo telefone itariho ubu ntari muri ibi n'ibi niba uwo muri kumwe iyo umuhamagaye nyine ukamubura uravuga yes wenda telefone ya itari cyangwa se wenda telefone yazimye ntabwo uhora umuhangaye ntabwo uhora ufite umutima uhagaze kubera yuko nyine wenda ataguhamagaye cyangwa se atitabye telefone yawe ahubwo umufitiye icyizere nyine urwo ni urugero rumwe nari ntanze mu bintu bishobora gutuma nyine wumva udafite icyizere umuntu mu by'ukuri mukundana icya gatatu tugiye kuvuga ni umuntu uzana ibyiza mu buzima bwawe niba umukobwa muri kumwe uyu munsi ari umuntu uzana umunezero mu buzima bwawe ari umuntu uhangayikishwa no kuzana ibyishimo muri wowe ari umuntu uhangayikishwa no kuzana umunezero mu buryo buri fizike mu buryo bw'imitekerereze mu marangamutima yawe ari umuntu uzana ntabwo ari umuntu uzana ibintu bituma bikurwaza umutima ntabwo ari umuntu uzana ibintu bituma ubihirwa n'ubuzima ahubwo aryoshya ubuzima bwanyu atuma ubuzima bwawe buba bwiza kurusha uko bwari bumeze uyu munsi aharanira umunezero wawe
niba afite izo karite nimba ubona afite ibyo bimenyetso umenye yuko ari umukobwa uzavamo umugore mwiza uko byagenda kose. Icyakane azi kwita kuri wowe ndetse kandi akamenya no kwita ku muryango wawe no kwita ku bawe. Iki ni ikimenyetso kikwereka yuko mu by'ukuri azamenya no kwita ku rugo rwanyu igihe muzaba muri kumwe. Azamenya kwita kuri wowe, amenye kwita ku kwitaho nkawe nk'umugabo, amenye ko kwita ku bana mu gihe muzaba mubafite, amenye kwita ku kazi ke, amenye no kwita ku nshingano ze zimureba nk'umugore mu rugo. Ni sinye nziza rero nubona umukobwa umeze gutyo ntukamufate uko wiboneye, uzamenye yuko nyina ari kimwe mu bimenyetso birimo birakwereka ko ari umuntu uzava mu mugore mwiza. Ikindi kandi kuri iki ngiki cyo kwita kuri kukwitaho ndetse no kwita ku muryango wawe, nusanga ari wa mukobwa ufite par exemple afite bene wabo babakene, wenda we hari urundi rwego yagezeho, noneho ugasanga abo bene wabo abitaho afite ukuntu nyine ari nabakubwira kugira buriya hari umubyara wanjye ariko ntabwo yishoboye ngize Imana nazabona wenda uko mufasha gutya na gutya, mbese aranabagukeza arabakwereka akwereka abo bantu be, ntabwo ahora kwereka bene wabo babakire, ntabwo ahora kubwira bene wabo bari hejuru, ahora akubwira nyine n'abari hasi, ntabwo aguhisha ngo wakwereke yuko nyine ibintu by'iwabo byose ari ibintu biri ku rwego rwo hejuru kandi n'abo hasi wenda baba bafite. Niba rero umukobwa umeze gutyo ujyimenya yuko ari umwe mu bakobwa beza, ni ukuvuga ngo nimba nawe ufite abo bantu baciye bugufi nawe azabakunda kandi azabubaha kubera yuko nawe azi yuko ubwo buzima nyine bubaho, azi yuko nawe iwabo barabafite kandi arabakunda, nimba urukundo ari iwabo nawe iwanyu azarubaha. Icyo ni ikimenyetso cyiza rero nacyo gishobora kwereka yuko uwo mukobwa muri kumwe mu by'ukuri ari umukobwa muzima kandi uzavamo umugore mwiza. Icya gatanu ni umukobwa uzi kumanajinga ibintu, ni umukobwa uzi gushyira ibintu ku murongo. Niba ari umuntu uzi gushyira azi kumenya uko apanga gahunda, urabyumva, azi kumenya uko ahuza umwanya we w'akazi, umwanya wanyu w'urukundo, azi kumenya uko akora akazi ke, niba afite akazi akamenya n'igihe ari buze kuguhamagarira, akamenya n'igihe ntabwo yica, ntabwo ahugira mu rukundo gusa yica akazi, nta nubwo kandi ahugira mu kazi gusa ngo yica urukundo, ni ukuvuga azi kumanajinga ibintu. Nimba rero ibyo ngibyo azi kubimanajinga, ni ukuvuga ngo nagira n'umuntu uzi amenya kumanajinga n'urugo, azamenya nyine uko ari bukumanajinga wowe, azamenya uko ari buku, naba uzi ukuntu ndi burize kuze kubivuga mu Kinyarwanda, azamenya uko ari buze kugufata wowe nyine, amenye n'uko ari bufata abari mu rugo n'ibindi byose bigize umuryango. Mu rugo habamo ibintu byinshi cyane byo gukora, byo gushyira ku murongo. Rero nimba azi gushyira ku murongo ibyo afite uyu munsi, niba azi gushyira ku murongo ibyo akora uyu munsi, akabasha kubihuza n'urukundo rwawe kandi byose bikagenda neza, ni ukuvuga ko ari sinye nziza, ni ikimenyetso cyiza cy'uko no mu rugo azabishobora, bizagenda neza cyane. Icya gatandatu ni umukobwa w'umunyangeso nziza, w'imico myiza, ufite n'ukuntu agira impuhwe muri we. Niba ubona afite iyi mpuhwe abantu bababaye, ubona afite impuhwe abakene, ubona afite impuhwe abantu bandi, ubona nyine bakeneye ubufasha, ukabona ko nyine ari ibintu bimuhangayikisha, ni umugisha kuri wowe, ni umugisha ku muryango wanyu mu gihe muzaba mwarabanye nk'umugore n'umugabo, kubera yuko nyine azazana umugisha mu rugo, azabasha gufasha abababaye, azabasha kwita ku bakeneye nyine ubwo bufasha. Ni ukuvuga ngo ni sinye nziza, ni ikimenyetso cyiza cyane cy'umukobwa mwiza uzabasha kuvamo umugore mwiza w'ejo hazaza. Ubwo ibyo ngibyo nyine bihita bijyana na cya kindi twavuze hejuru cy'uko nimba abasha kwita ku bakene b'abantu baturuka hirya no hino, ni ukuvuga ngo azabasha no kwita ku bakene baturuka mu muryango we ndetse no baturuka mu muryango wawe. Ibyo byose bizagenda neza niba afite nyine koko ibyo bimenyetso. Ni umukobwa mwiza kandi ni ikintu kikwereka yuko ari umuntu uzavamo umugore mwiza w'ejo hazaza. Icya karindwi ni umukobwa uzi kwitanaho, uzi gutanga keya mu magambo y'ubungubu, nibyo twese tuzi tujya dukoresha, uzi gutanga keya kandi uzi no kurwanirira urukundo rwanyu. Niba ubona ari umuntu uzi kukwitaho uyu munsi, akaba azi ahangayikishwa no kumenya ko wariye, ahangayikishwa no kumenya ko waruhutse, ahangayikishwa no kumenya yuko waryamye, ahangayikishwa n'ubuzima bwawe, ni ukuvuga yuko
ejo nejo wundi nimugera no murugo azaje hangayikishwa nyine dok azamenye gukomeza kukwitaho kuko urukundo nyine umuntu ati rutita naho umwe atita ku wundi nta kintu rwabarumaze rero nimba ubona hangayikishwa nibyo bintu hangayikishwa n'ubuzima bwa hangayikishwa n'iterambere ryawe hangayikishwa n'ahazaza hawe umukobwa mwiza ni kimenyetso kiza cyikwerekana uko nyine koko umukobwa mwiza uzava mu mugore mwiza uwejo hazaza icyamunani kiranga umukobwa mwiza uzava mu mugore mwiza no umukobwa w'umunyembaraga kandi wiyubashye umukobwa w'umunyembaraga nko nemeze kwikubwira kandi wiyubashye nuko ngo ni umukobwa mu byukuri ufite ubushobozi donc afite principe zigiye ubuzima bwe afite ibintu nyine agenderaho bishobora gutuma koko avuga ngo ubuzima bwanjye bugomba kugenda gutya na gutya nibwo ubona nyine atari umukobwa ujagaraye atari umukobwa uri aho ngaho nyine uri ugendera mu kigare kibintu byose ibije byose barakugukana oya nibona nyine koko umukobwa uri hamwe utuje kandi umunyembaraga kubona ufite principe agenderaho mu buzima bwe icyo nacyo cyemezo cyiza cyane gishobora kwereka yuko nyine mu by'ukuri uwo mukobwa bazavamo umugore mwiza w'ejo hazaza icyakenda ni umukobwa w'umuhanga kandi uzi kujyanisha ibintu uko bigomba kugenda niba ushaka kuzagira urugo rwiza rw'ejo hazaza niba ushaka kuzagira umuryango mwiza w'ejo hazaza nakugira inama yo gushaka umugore nyine w'umuhanga iyo ufite umugore w'umuhanga w'umunyabwenge uko byagenda kose ntabazaba kumuko bazagira ubwenge ubu rero akenshi bavuga ko butangwa n'abagore n'ubwo butangwa n'ababyeyi bombi ariko umugore cyane cyane iyo afite ubwenge abasha kumanajinga urugo rwe abasha kurera neza abasha kumenya kuntu ashyira ibintu byose ku murongo kandi bikagenda neza nta na kimwe kibangamiye ikindi n'icyabangamiye ikindi akamenya uko ari buze kuza kubikosora mu buzima bwe nyine bwose busanzwe bwa buri munsi rero niba ubona umukobwa muri kumwe ari umuhanga nawe ubibona ukavuga cyo umukobwa ni umuhanga n'ikimenyetso cyiza cyane cy'umukobwa cyangwa se cy'umugore mwiza w'ejo hazaza icya cumi ntabwo ari umunebwe ahangaha niba ufite umukobwa mukundana ukaba ubizi neza ko atari umunebwe donc ntabwo byuka mu gitondo rya bukira ngo akomeze aryame mpaka nta kandi kazi nta arindiriye yuko ikintu icyo ari cyo cyose bazakimuha arindiriye kuza gusaba agusaba amafaranga yo kwishyura inzu agusaba amafaranga yo kugura imyenda agusaba amafaranga yo mbese buri kintu icyo ari cyo cyose ni wowe kirora muri kubyumva urwo ni urugero rutoya rw'abantu b'abanebwe badashaka gukora we udashaka gushyira imbaraga mu gushakisha nyine icyahindura ubuzima bwe cyahindura ubuzima nyine bwe bw'uyu munsi ndetse n'ubwabe kuko ibyo byose afite n'abavandimwe afite ni nawe yakagombye kuba ku buzima bwe bw'uyu munsi kugira ngo ejo buzabe bumeze neza cyane kurusha uyu munsi niba rero uwo mukobwa ubona atari umunebwe ubona umukozi abyuka mu gitondo akajya ku kazi nimba yaragize imana akakabona nimba ataranakabona akavuka mu gitondo agashakisha ku buryo mbese ntabwo ashaka kwicara ntabwo ari wa muntu ushaka yuko bamutamika arashaka nawe gukontribu ashaka gukora kugira ngo ubuzima bwe bubashe guhinduka nimba ubona umukobwa muri kumwe afite izo karite kugeza ahangaha ngeze ku cyacumi ngezeho nizere yuko ubwo watangiye kugenda ubonamo ibyo afite ukurikije uwo ngo mukundana ku munsi cyangwa se babandi mukundana uko bazi wenda ni batanu muri abo batanu ibyo ari byo byose bose ibintu barabyujuje harimo umwe ubyujuje uwo nguwo rero utangira ufatire utangira uvuga uti uyu muntu ibyo ari byo byose koko ibi ngibi biri muri bimwe mu bizatuma yazavamo umugore mwiza w'akataraboneka mu minsi iri imbere icya cumi na rimwe aba ni umunyakuri ntabwo agira amanyanga ntabwo ari wa muntu wakubitsemo ibinyoma urabyumva ntabwo ari wa muntu uhora aburanira n'ibitari ukuri ni umunyakuri akunda ukuri kandi araguharanira azi kuvuga ukuri kandi akamenya n'igihe akuvugira ni ukuvuga ntabwo ari umunyabinyoma urabizi neza nawe uravuga uti kimwe mu bintu nzi neza kuri uyu mukobwa ni uko ari umunyakuri ni uko atajya abeshya ni uko atambwira yuko wenda uruhe rugero wenda yari yagiye kureba hari umuhungu w'inshuti ye urabyumva kandi wenda nawe uramuzi ari buze gusa kubwira ati nari nagiye gusura kanaka nari nagiye gusura Patrick ni umuhungu w'inshuti mvuze kuvuga izina mbonye nari nagiye gusura Patrick ntabwo ari buze kuza kubwira ngo nari nagiye gusura Rose kandi abizi neza ko yari yagiye gusura Patrick
kandi wenda bizi neza ko numusore wenda ushobora no kurakara ushobora no kumufuhira ariko arabikubwiza ukuri nyine kubera yuko niko kurikwe n'urugero rutantanze nawe urabizi uzi n'izindi ngero nawe muri wowe uzi n'izindi wumva ushobora kugendera ukavuga ngo umukobwa kuko turi kumwe n'umunyakuri rero umukobwa w'umunyakuri ni umuntu uzavamo umugore mwiza cyane kubera yuko nagera no mu rugo ntabwo azakomeza ntabwo azahinduka ngo none ahinduke umunyabinyoma oya n'undi azakomeza agera uko kuri kwe asanzwe akugaragariza. Icya 12 ahora ari wa muntu uwo ushaka kuzana ibyiza mu rukundo rwanyu, ahora ari wa muntu ushaka kuzana ibyiza kuri we, ahora ari wa muntu ushaka kuba mwiza cyane ku donc ushaka guhora azamura we ubwiza bwe azamura nyine we w'imbere we w'inyuma apana gukompa yuko ashaka kwikompara n'abandi bantu ahubwo kubera yuko nyine ashaka guhora nyine ari umuntu nabivuga gute ahora iteka ashaka nyine kuba mwiza wewe ubwe ndetse no kuba mwiza gutya physically ariko kandi abe na mwiza mendani uriya mukobwa rero nyine ari umukobwa mwiza cyane kubera ko nubundi umugore mwiza nyine n'ushobora aharanira kuba mwiza we kuko uko aba mwiza we ubwe ni nako azabasha no kubasha kugira abandi beza we yeyo asa neza n'abadutuma ahora aharanira gutuma basa neza we yari mwiza mendani ahora ashaka ko nabandi baba beza imbere urabyumva ikiro nacyo ni kimenyetso kimwe gishobora kukwereka yuko umukobwa mu byukuri azaba umugore mwiza cyane. Icya 13 yirinda kuba umukobwa cyangwa se yirinda kuba umuntu w'indashima. Hari umuntu uhora ari indashima, hari umuntu uhora indashima sinzi niba cyo kinyarwanda cyiza, hari umuntu uhora nyine adashima, hari umuntu uhora gaya. Ahora hari umuntu uhora ganya, hari umuntu uhora ikintu cyose bamukoreye arenzaho za ariko bakoze kungurira isaha ariko utaha cyangwa si yaba ariyo yiwanguriye telefone urabyumva nuko ahora mumaganya cyangwa se ahora adashima ibyo bamukoreye mukobwa mwiza rero donc uhora ushima nimba nguriye isaha nyine akayishima ntarenze ibyo bindi bindi ntiyumve yuko wenda wamuguriye isaha kandi atari yo yari akeneye wenda yari akeneye power bank par example nako ukamugurira isaha niyo nyine washoboye kubona rero igihe cyose ubona uwo mukobwa muri kumwe abasha gushima akabasha kwishimira ibyo wamuhaye ni ikimenyetso cyiza cyane cy'uko nyine n'ubundi azakomeza ashime azakomeza azana ibyishimo muri wowe ntabwo azajya ku agaya imbaraga wakoresheje mu gihe urimo gushaka ikintu wamuha kugira ngo yishime. Icya 14 ahora arwanya intambara cyangwa se ahora yirinda kuzana intambara mu rukundo rwanyu kugira ngo ntago nyine agire intambara buri kanaka ariko kose kabaye mu rukundo rwanyu kugira ngo muhure amahoro. Urabizi yuko kukwisha kubura amahoro burundu kubera guhora mu tuntu duto dutoya wakoze aka guhora ushinja mugenzi wawe bikaza gutuma nyine mu by'ukuri umuntu agera ngo akavuga ah uyu muntu nta kindi kintu cyo kiza ajya buna kuri njyewe igihe cyose kubera icyo uhora ushinja kubera icyo uhora ubona ibibi niba rero uwo muri kumwe atari uko ngo uko ahora akumerera hari ukuntu nyine abona ibyo bitagenda akamenya n'uko abikubwira kandi ntibihore buri munsi ntahora arekama buri munsi ntahore aburana azana ibyarangiye avuga kukitagenze kuki wandebye nawe cyagiye kubera icyo wambwiye nabi cyagiye kubera wazagera ngo ukarambirwa no kuboko avuga ntabwo rero nifuza kugumana nawe kubera ko igihe cyose turi kumuhora mbonaho ibibi niba rero uwo muri kumwe atari uko nguko ameze n'umwe mu bakobwa beza biragaragara yuko nyine nimugera no mu rugo bizagenda neza ntabwo azajya guhoreza muri utwo tuntu duto tuba dutuma ubuzima bubiha. 15 niba umukobwa muri kumwe mukundana uyu munsi ari umuntu wita ku hazaza hawe nacyo ni ikimenyetso cyiza cyane niba umukobwa muri kumwe atita ku hazaza hawe kwe gushyiraho utubazo ntabwo mujya muganira ku hazaza ntabwo ajya kubaza nimba uzongera amashuri wenda nimba warize ntabwo ajya kubaza nimba utegereza kuzahindura akazi ese wenda akazi kacu karamutse gahagaze byagenda gute urabyumva akeneye nyido umukobwa ugukunda nyine muri mu rukundo cyangwa wifuza ko muzakomezanya mu buzima buri imbere ahora ahangayikishijwe n'ahazaza hawe kandi ahitaho yakora n'igishoboka cyose kugira ngo ahazaza hawe hazabe heza. Niba rero uwo muri kumwe uyu munsi muganira ibintu biri aho bikarangirira ibyo mutekereza nyine ako kanya ariko ibyo ahazaza mukabirenza amaso mubaho nta ahazaza hawe ntabwo ahitayeho rero nimba ufite uhitayeho umenye yuko ari ikimenyetso cye.
cyiza cyane kigaragaza yuko mu byukuri uwo mukobwa muri kumwe azavamo umugore mwiza cyane. 16 arakubaha, yaba ari umugore yaba ari umugabo, kuri iyi ngingo abantu bose irabareba. Na Bibiliya ubwayo irabivuga kuba yemera. Donc umuntu ugukunda wese yakagombye kukubaha, uretse no kuvuga wowe ubundi muntu mu buzima busanzwe. Umuntu hatabaye ibindi bibazo byo mu mitwe tuba dufite bitandukanye, umugore wese yakagombye kubaha mugenzi we. Rero niba umuntu mukundana atakubaha, simbizi nimba gukunda. Aho niho ugomba kuhatekereza, wenda ukareba kuri ibi bindi byose twavuze, wasanga byujuje, wasanga icyo kubaha hari icyo adafite, ubwo wenda uzabimutoza kugira ngo icyo cyubahiro azacike. Ariko ubundi umuntu ugukunda arakubaha. Niba rero umukobwa muri kumwe ubibona yuko akubaha, akakubahisha yaba ari wowe ndetse n'ahandi, ukaba ubizi neza ko ari umuntu ukubaha, ni ikimenyetso cyiza cyane kandi cyerekana yuko umuntu azavamo. Ni ikimenyetso cyiza cyane cyerekana yuko umuntu mu by'ukuri abazavamo umugore mwiza cyane. 17 ni umukobwa uzi kubahiriza inshingano ze, ndetse kandi akamenya no kuzi azi kubaha ibimureba inshingano ze, akamenya nyine uko agomba kuzishyira ku murongo. Ubundi mu rukundo rw'abantu tuvuge nimba ari umugore n'umugabo, buri mugore umugore bafite inshingano ze n'umugabo afite inshingano ze, rero mugomba kuzihuriza hamwe kugira ngo bibe ikintu cyiza, bibe ikintu gikomeye cyane. Rero niba ubona umukobwa ari umukobwa uzi gufata inshingano mu biganza bye, ari umukobwa nyine uzi inshingano zishobora kuba ziranga nyine nk'umugore, ariko nyine ubona umuntu ukavuga umuntu azavamo umugore mwiza. Hari urugero twese runzamo, wenda tuvuge n'urugero, aje nko kugusura ukabona mumaze nko kurya, amasahani amaze kuriraho, ahise ashyira amaguru mu ntebe, amasahani amaze kuriraho ayateretse aho ngaho, arayaretse arindiriye ko aribuze kuza kuyakuraho. Ako n'akantu gatoya cyane mbese mbona wenda koroshye guhita umuntu ayahita abona yuko umuntu byari byose responsibility bishobora kuba bigoranye mo ukuntu kandi zireba. Simvuze ko n'umugabo atabikora cyangwa n'umugungu atabikora, ariko ni akajeste gatoya, biri mu muco wacu, biri no muri twebwe cyane mu bakobwa n'abagore cyane, yuko bifatwa byandururaho ukabyandura bigomba kujya, niyo utahita ubyoza basi ariko ukabiterekaho bigomba guterekwa. Rero ugakunda akantu gatoya cyane gahise kaza, nawe ufite n'ibindi bintu ushobora kureka ukavuga ngo ariko uyu mukobwa ari responsable. Nimba uno mukobwa ari responsable, wenda abasha kwishyurira amashuri barumuna be, wenda abasha kwishyura inzu atuyemo, wenda n'abandi bavandimwe be, wenda azi abasha guhahira abavandimwe be bakarya, wenda mu mafaranga yahembwa abasha kuyajera, ibintu byose bikavamo, akabonamo ibimutunga, akabona n'ibitunga abandi, akabona n'uko ari bufashe wenda n'abandi bari kumwe. Hari ukuguru yo mukabona koko ko ari responsable. Niba rero ubona umukobwa muri kumwe ari responsable, ni sinye nziza cyane yuko azavamo umugore mwiza. Twageze ku cya cumi n'umunani ni umukobwa w'indahemuka kandi w'umunyakuri ufite ukuri kwinshi cyane muri we. Kimwe tugeze kukigarukaho hejuru, tuvuga yuko nyine niba ari umuntu w'umunyakuri, niba ari umuntu wo kwizerwa no kuvuga ngo ni n'umunyakuri. Ni 18 rero ko agomba kuba doka, niba ari umukobwa w'indahemuka udakora ibintu bibi, ariko umuntu ubona ko atinya ibintu bibi, ubona yuko nyine adashobora guhemuka, adashobora gukora ibintu bitari kuri gahunda, kandi ubona ko nyine koko ari uwo kwizerwa. Icyo ni sinye nziza, kubera yuko iyo uri kumwe n'umuntu ibaze nyine nawe wiyemeje kubana n'umugore, ubizi neza yuko wumva ushidikanya, uvuga kwe uyu muntu wenda ntibishobora kuzagera aho ngaho kubera uyu mujinya agira akanyica. Urabyibaza, ibaze ugiye kubana n'umuntu utekereza yuko iyo kintu ashobora kugikora, wenda ari ukuntu wicara uri wenyine ukavuga atari kuri umuntu, rero umujinya agira uyu mujinya ushobora kuzakora ikintu kindi, ushobora kuzakora ibara. Urabyumva? Rero niba uwo nguwo muri kumwe ubona ari umuntu udashaka gukora ibintu nk'ibyo ngibyo, ari umuntu w'indahemuka, ari umuntu w'inyangamugayo, umukobwa mwiza cyane, kandi ni sinye nziza yuko abazavamo umugore mwiza cyane. Ikindi cya 19, niba uwo mukobwa muri kumwe ari umuntu ugerageza kukumvira
muri iyi minsi wenda tugendeye no kuri gender hari ukuntu abantu bamwe bayumvise bayumva uko bashaka abandi bayumva mu buryo bwabo butandukanye n'uko ubundi iri n'ubwuzuzanye njye niko nyifata nemera ko ari ubwuzuzanye ariko nanone mu rugo hakagombye kubamo nyine umutwe kuko no muri Bible abantu babyemera barabizi rero wakagombye niba ubona ko ari umukobwa unakumvira ugira bimwe mu byo yemera mu byo umubwira kandi koko yemerwa mu kumushakira ibyiza nayo ni sinye nziza no kuvuga ngo arakubaha hari ibyo yemera yuko wenda umurusha nubwo nkuko nawe hari ibyo wemera ko hari ibyo akurusha niba rero ari kumwe n'umukobwa ukabona yuko ajya aca bugufi akumva ibyo umubwira akakubaha akumva yuko wenda nyine ibintu umubwira bifite agaciro kandi ni sinye nziza niba akumvira reka mbivuge ubundi muri ayo magambo niba akumvira akumva yuko ibintu umubwira ari byo nubwo ntavuze ngo yemere ibyo umubwiye byose wenda nawe gutyo gusa oya nawe ugomba kwishakira kumenya ko kuko ukamenya niba koko umubwira nakubwira koko ari byo ukurikije nawe uko abikubwira ariko kumvira no kubaha uwo mukobwa nimba ariko ameze nimba akumvira kandi akakubaha ni sinye nziza n'ikimenyetso cyiza cyane cyerekana yuko umukobwa bazavamo umugore mwiza icyanyuma ari nacyo cya 20 cyo tujye gusorezaho niba ari umukobwa utinya Imana ko niba ari umukobwa utinya Imana no kuvuga ngo hari ubahangane kubemera Imana abatemera Imana ariko ibyo kese ngo namwe mufite ikindi mutinya sibyo rero niba ari umukobwa utinya Imana cyangwa se utinya icyo kintu kindi we yemera yuko ari cyo kiri hejuru ibyo byose bemera ko ari ikintu kiri hejuru y'ubwenge bwacu kiri hejuru yacu ubwo kwemera Imana rero no kwemera icyo ngicyo no kwemera izindi mbaraga niba ari umukobwa utinya Imana cyangwa se utinya izo mbaraga ziri hejuru ye bivuze ko hari ibintu byinshi cyane atinya bivuze ko hari ibintu byinshi atakora bya bindi byose narondoye ntashobora kuba indahemuka ntashobora kuguca inyuma ntashobora kukubeshya kuko arabizi neza ko ari icyaha kandi nimba atinya Imana nyine atinya n'icyaha nuvuga ngo niba ari umukobwa utinya Imana hari ibintu byinshi cyane azabasha gutinya mu buzima bwe ikindi kandi azavamo umugore mwiza nyine kuko azatoza abana banyu imico myiza azazana umwuka mwiza mu rugo azajya avuga nyine gusenga muzajya musenga mufata umwanya no gusenga abubatsi ngo barabizi ababyemera uko ngo kundi bazajya kuba bafite n'ingo nziza ubwo rutasenga rusenyuka niba nuko gutinya Imana nazazana nuko gutinya Imana azakuzana mu rugo rwanyu ku buryo urugo rwanyu ruzaba urugo rutinya Imana ruyubaha uko byagenda kose rero yari urwo bimeze gutyo bigenda neza cyane mwakoze kubana natwe nizere yuko ibintu bimenyetso mwabyumvise nababwiye ibimenyetso 20 ushaka kureka ko umukobwa azaba umugore mwiza nimba uri umusore rero wari uduteze amatwi cyangwa se ukaba umukobwa nawe wari uduteze amatwi wari udukurikiye uze kuza kureba yuko muri ibi bintu navuze byibuze ufite mu bingahe hari n'ibindi byinshi wenda navuze namwe murabizi muze kuza kugenda nyine mubi twandikira no muri commentaire tumenye mu by'ukuri n'ibindi bintu mashaka kugendera kugira ngo bamenye ko umukobwa bari kumwe ari umukobwa ushaka kuvamo umugore mwiza mwakoze kubana natwe mukomeze kugira ibihe byiza bye.